Ikaze mwese mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV z'uyu wa mbere tariki 29 ukwezi ni ukwa gatano cyangwa se Gicurasi ukwezi kwaba kugeze rero ku musozo urumvikana tukaba tuje kugira ngo tube tugusoza neza kabisa polan polan hanyuma rero mbabwira ko mukane twaboze tuganira kuri byinshi byagiye biba hirya no hino ku isi byera tugarukaho mu buryo bwa updates ariko tukaba tuje muri sports zone nyirizina kugira ngo bimwe mu byo twababwiye cyangwa se ibyo twababwiye no tugende tubiganiraho tunabisobanura mu buryo ufite umwanya muri studio muri kumwe na mugenzi wanjye Serge Kayitani Nsabimana abahabaye cyane ano kandi twa turi kumwe na afatanye ko batandukanye n'umuji ya sana harimo Gorilla Games harimo Intracofeeds tufi kumwe na Ingufu Gin Limited twa turi kumwe kandi na Matera ya Rwanda Form twa turi kumwe kandi nabandi afatanye ko batandukanye barimo Star Times twa turi kumwe na Matera ya Dodoma ndetse nabandi bagiye batandukanye Serge umeze ute ku wa mbere cyane meze fresh sana kabisa ibintu biragenda neza kabisa meze ebana meze fresh kabisa Anima se nawe ni sawa? Ni cyane rwose. Nanjye meze neza. Nje gukemura akantu hano kabisa na ka message nari mpaye Yves. Bisuma sagakemura Yves iradukunda. Nka mwaye kuri WhatsApp rwose itakareye bamenye ibyari byo. Hanyuma rero weekend se byagenze bite ko duheruka kuri gatatu rwaye. Ndi kwa gatatu niriwe ntameze neza. Ariko ku cyumweru ngiye mu kibuga sa de church ejo bwo niriwe meze neza cyane ntabwo nagiye gusenga da ejo bwo ntabwo nagiye gusenga niriwe mu rugo ariko umuntu numeze neza cyane tsuko gatatu no harajemo akabazo ku burwayi ni iki bya bindi by'umubiri nyine tagira gahunda bintu n'iki n'iki ari ku ngu ndi en forme meze neza cyane uko gatatu wari urizanya gatare na za gicumbi nde kwa gatandatu waruzanya gatena za gicumbi ndizi nyagatare nanyo ni gicumbi tujya za gatsibo tujya za nyagatare tuvuye tujya za kayonza ibintu byose za rwamagana n'iki n'iki none se mu Rwanda muri weekend Kigali ko ntari nyirimo hari ikikuye mu Basketball Africa League hari weekend akuramo n'igikombe cya champion cyari giteretse hirya no hino Kigali se muri weekend ageze ngo arwanda uzi ko weekend ya Kigali ntacyo je kirimo cyashye n'ubuga ati kiretse nyine bare kiretse Basketball Africa League ariko yatitije ibyo navugiraga ko hari abayobozi batandukanye president wa CAF yari hano managing director wa NBA akimara kwinjira muri BK Arena basi bandika tisade huye ni mpuzamahanga akinjira Ferguson Fabrice direct akimara gusuhuza na izi nshimiye ko stade yahuye noneho yabaye rwose akimara kwicara bayigize stade Wembley kwa kuba buhungu urumva president hari hari harari president wa Toronto Raptors ye masai ujiye ikigari sono skafte ni kibanza eh kwa ari president wa BA birumvikana his excellency yari yitabiriye imikino ya nyuma ya BA kuko yari natashye cya kivuga cy'iki mirongo hanyuma bona madamu we eh nabyo yari natashye cy'iki mirongo hanyuma ku ejo ku Kigali Pre Stadium kuva yakutwa Kigali Pre Stadium bwa mbere Bruce Melody yicayemo umuhanzi twemera twese iwacu hanyuma rero ubwo urumva nawe yari ahari yego se wagize ngo n'ubwa mbere mbonye Kigali Pre Stadium irimo abafana benshi yakubise yuzuye yari irimo abafana benshi Kigali n'uko abafana bapfuye bavuga bati ntabwo gurira dutambuka twanayi kuramo umwuka kandi nabona gitari buze kwa nubwo ndabara mu banyizeze bitangaza ngo barayitsinda ariko ntabyo nabona kwa ari kwikamata kwa ari kwikamata so hanyuma rero Gorilla Games na Jia Sana bikunda kugenda ariko reka dore kuri Jia Sana mu gakombe ku isoko bimeze bite se ku mafaranga 200 gusa uraza kwisanga ahantu hose Jia Sana mu gakombe rero kuri mafaranga 200 ikindi kandi ubwoko bwose waza kwifuza ntabwo ari kuvuga ngo ni ji ngo ikozwe mu icunga n'igura 200 yabikozwe muri pome yabikozwe mu icunga yabikozwe mu mwembe ndetse n'izo suka eshatu n'utanye kongeramo inkeri n'ubwo ngo zateranyijwe mu gihe ngo urundi yazamutse wapi zose zibara amafaranga 200 amahoteli amasuperi marishe amaduka agiye atandukanye amakantine amaresitora hose urasanga
icyitwa Jiasane mu gakombe ngayo ngo hanyuma rero reka duhere hano mu Rwanda muri championnat y'umupira w'amaguru mu Rwanda ku munsi weje yarasozwaga ariko ikipe ya Peri twara igikombe wenda Ivara twereka kugira byifasha ara kuri stade ya Peri Kigali Police Stadium yaba muri celebration y'igitego ndetse nibitego byo byagiyemo arakoze cyane aduhereye mu mukino nyirizina buri araza kudusoreza atwereka uko ubishimye igikombe ikipe ya Peri ku munsi wejo yabonye igikombe cya championnat cya 2021 mu mateka yayo ikaba rero ari igikombe cya kane itwaye kurikiranya kubera ko kuva mu mwaka w'imikino 2018-2019 bwo Rayon Sports twaratwaye iki gikombe kugeza iki gihe nta yindi kipe umupira w'amaguru hano mu Rwanda iratwaye igikombe cya championnat uretse APR ubwo ngo APR Rayon Sports yagitwaye 2018-2019 2021 APR iragitwara 2019 APR iragitwara 2021 APR iragitwara 2022 APR iragitwara 2021-2022 APR iragitwara ndetse twaye na 2022-2023 birumvikana ni ibikombe bine byikurikiranya ibintu byayukaga kera cyane mu mateka y'u Rwanda ikipe ya Peri ikaba ibikwiye gahiga kubera ko mu mateka naje gusoma nsanga ikipe bita yitwaga Panther niyo yigeze gutwara ibikombe bine bya championnat yikurikiranya nta yindi kipe yitambitsemo ikipe ya Peri ikaba yarayibikoze kuva ikipe ya Rayon Sports twara igikombe nuko nababwiye bahawe na Robertinho Goncalves do Carmo 2018-2019 abantu barujibuka bwo ikipe ya Rayon Sports yatsindaga kireye ibitego bine kurusha ikinyakarambi hanyuma undi mukino wari usigaje aho barehereye igikombe kuri Stade Amahoro itsinda ikipe ya Marine kuva icyo gihe nta yindi kipe uzi ko igikombe cya shampiyona kimeze kimera imyaka sezo enye zose Serije ikipe ya Peri yiharira ibikombe ikipe ya Peri mu myaka ine yiharira ibikombe ngira ngo nubwo hari abajya babivuga mu buryo butandukanye bavuga ngo hari amakata agenda aba mu mupira kugira ngo ibyo bikombe bitwarwe ariko buriya n'andi ma ekipe arabishoboye ahubwo n'andi ma ekipe nimba nabigwenda nimba nako bivugwa nayo arabikora cyangwa se nimba atabikora arabura iki ngo abikore icyo ngicyo ndeka tureka kukitindaho cyane ariko ni ikipe icya mbere cyo kugira ngo twari ibikombe bine gikurikiranya abakinnyi bahinduka batoza bahinduka nta kindi n'ubuyobozi ufite bwiza nubwo nabonye bwahindutse ariko n'ubuyobozi bwiza ubufite icyo ni icya mbere kumva kuba rero ufite ubuyobozi bwiza nkeka ko iyo ufite ubuyobozi bwiza nta kintu na kimwe wakwifuza utageraho ikindi ubuyobozi bwiza ikindi ubuyobozi bwiza si ukuyobora ngo mugende mutsinde ngo turabizi uko mushoboye ngo murusha abandi ntabwo aricyo kintu cya mbere kuba ibyo unafite cash ufite ubushobozi kandi nanone uretse no mu Rwanda n'ahandi ku isi hose n'andi ku isi hose nyawo Ancelotti yarabivuze yavuze ati impamvu twebwe tugera kure muri Champions League turusha n'Abongereza nuko twebwe ubwacu nuko turusha amafaranga Abongereza rero burya iyo umukinnyi uwo ari we wese fa kuba azi gufunga baro nose nk'urugero rwa hafi ubu ngubu urutsiro Nizeyimana aramutse abona nk'ibyo APR itanga rero ko afite icyo cumi na kimwe gusa wamucika kuko izi kipe zose yarazinjije hanyuma se ubu ngubu iyi si kipe ikipe yari imaze iminsi irimo irakina si kipe ya kabiri imikino yakinnye hari umukino umwe twavuga ngo baribye tuvugishe ukuri hari umukino umwe twatubwirizaho blaming amarubitre akenshi niyo mikino bakebe kuva ku mukino wa AS Kigali kuvuga umukino wa polisi kwanza muri shampiyona kandi ari umukino n'umwe bigeze bavuga ngo baraburaminga ku barubitre nta claims cyangwa se reclamation nigeze numva za ekipe adverse ivuga ko APR ibyo igitego runaka nta na kimwe urukumva kandi noneho amakipe bahoraga nayo yari amakipe arimo arakoresha imbaraga zayo kugira ngo nayo yikura habi icyo ngicyo ni ikintu bagomba kumva kuko nibuka neza ko batsinzwemo n'umukino wa polisi yarabatsinze icyo genda byibuka rihungu bwasubwira mu mukuru muri umuntu ati mwikaze mushobora kuzatsinda indi mikino isiga igikombe kugitwara byose birashoboka byarangiye bagitwaye rero ikipe ikintu cya mbere bafite cyiza motivasiyo ni sawa icyo ngicyo ni icya mbere ikipe ya mbere yabanzagamo yose ntabwo turimo turayibona hafi yose Claude ntawe wari uhari Clement ntawe wari uhari Prince ntawe wari uhari Jaber ntawe wari uhari hagenda wabatakiraga ni Mugunga nawe yari ari kuri benchi yari yakiriye ubwo rero n'aba Aniseti ntabwo twabonaga nkeka ko njyewe ikintu cya mbere APR yagize gikomeye kurusha ibindi byose ni motivasiyo y'ubuyobozi
cyo kintu cy'ambere bagize ikindi kandi bagize abakinyi bafite inyota yo gutwara iki gikombe bayoboye kuberako nimba arimo Yunusu na nzotanga muri atse na abakinyi batazi guterura igikombe bari mu kibuga muri 11 babanzamo ikindi kandi ufite Christian watwaye igikombe cy'amahoro muri AS Kigali iyi experience ni experience iri hejuru ifatika ufitemo mu kinka boneri wavuye muri mukuru agahita yisanga mu kipe yape uboneka amaze kuba mukuru akitari kugaragara ufite abakinyi nka ba Chutinosa namaze kinyi muri APR wari washaka gutwara igikombe agize gute ashaka gutwara igikombe nawe hari icyo yari umusanzu yatanze ngira ngo ikintu APR rushije abandi ntagara abakinyi beze gora afite ariko nabandi nibeze warafite n'ubuyobozi n'ubuyobozi ndetse n'ubushobozi mu kijyanye na mikoro kabisa kubera ko ni APR tuzumva wenda ngo ngimaza abiri nk'uko mu bandi makipe abirimo kuko n'amakipe arangije shampiyona abakinnyi bakishyuza bavuga bate se murashaka kubona ndi gusoza amasezerano mushaka kunyirukana mutanyishyuye marahari ikipe namwe ndigijyamo nta mwenda igijyamo rero birumvikana ntabwo icyo gihe wajya kwipima n'umuntu ubayeho muri ubwo ubuzima kabisa hanyuma ku rundi ruhande bamwe baracelebraga ariko abandi ibibarira ariko mbere yuko tuva aho ngaho kuri tuva kuri APR reka tubanze turebe uko donc mu gihe APR celebraga gutya icelebra uku nguku hari andi makipe yariraga nka Rutsiro by the way Rutsiro abantu nuko wenda Rutsiro yagombaga gutsinda nyine uyu mukino kugira ngo yo igaragaze yuko hari ikishoboye ubwo bafana APR binjiye ngine celebration rwose nako sha nako nakubeshya nako nako ejo kipe Rutsiro byaranze seri sinzi nimba ari pressure ibihari wowe ngo byanze kubera umukino wa AS Kigali n'ikipe ya Bugesera reka nta kindi sinzi nimba ndari kubera pressure ibihari cyangwa se nimba ari ibindi bitandukanye nk'uburyo linesman yasifuye igitego cya kabiri cya Bugesera rwose gisifuye wowe yangwa no kuvuga ati ntegereje ko bagera muri surface kuko gisifuye ubona ko yari nyine ari ibintu yari ategereje afite amashyushyu pe uburyo gisifuye n'ubundi yari afite amashyushyu none ukunda Samuel ntakira ngomba gukora nyine umusifuzi wo kurana yari acyemeje ariko ntabwo cyari igitego pe tubyumve kimwe ntabwo cyarenze umurongo ntabwo cyageze ku murongo icyari duze ku murongo byibuze baro ye kindi ndo kwipoteye ejo kitakigaruka imbere umusifuzi aravuga ati ni bawe nyine n'ubundi turabizi neza ko nta mwaka ushobora gushira nta musifuzi udahari mu Rwanda nibyo bibaho samusa muhana gute kuko kandi umusifuzi ku Rwanda aracyemera nyine ikibazo gera ni icyo ikibazo gera ni uwo ku ruhande usanga umupira mani warakubise nk'umuncundu rukagaruka sada igitego nakireba inshuro zitari munsi ya 15 kamera se tuba dufite mu Rwanda zakoreka igitego nako nyine ariko n'igitego uri kumva gitarasaba kamera nyinshi pe cyakubise ipoto hejuru umutambiko rwa imbere y'umurongo biregeranye cyane siko ntabonye iyo video ngewe hagati y'imbere y'umurongo hagati y'umurongo na baro harimo nka santimetero 6 urumva icyo kintu rero nka gutya nyine ubona bigize niko byari ariko bibaho muri football cyo twemera ko ubuyapani bwatsinze ubudage buva mu gikorwa yari yarenze umurongo ibiraba baro yari yarenze umurongo baro kurenga umurongo bariza kurenga umurongo urukumva hagati ya distance iyo baro n'umurongo wo kuri match ya Bugesera niriya baro iyo uza kurenga umurongo kijya iyo distance ntabwo ari guhita kwita isifu kuko ni distance yagaragaraga ikipe rero ya Rutsiro uretse ko yamanutse n'abakinnyi ba Esigaye nabonaga batari siri ntabwo babyumva nyine ntabwo batsinda batsindwa ntabwo babonaga nyine nta kintu bivuze kuri bo uretse ko sezo yarangiye kuri bo nubwo nta kintu byari bivuze hanyuma ku rundi ruhande ikipe ya Mukura ariko Rutsiro nayo Rutsiro niyo ngo harimo amakuru avuga ko hari abakinnyi bashobora kuba bari batamiye bavuga bati n'undi yaragiye avuga ati n'undi Bugesera se Bugesera igiye guhura na AS Kigali itagira ikintu irwanira intuza Rwamagana igiye guhura na AS Kigali idafite ikintu irwanira izi kipe nk'undi turazicaye bangarure rero uko kwa APR byari bimeze mu kibuga pana celebration mukuru rero kwa gatatu nayo yaragayitse yagayikishije Musanze yitera 4-3 hanyuma ikipe ya Gasogi itsinda Espoir ibitego 3 ku busa Espoir yari igendera irinya kugendera nta kintu waba uyibaza Bugesera rero yagumye mu cyiciro cya mbere nyuma gutsinda AS Kigali 2-1 Police yari ihuye yakubitirwa kimwe ku busa
Na Marine. Na Marine rwose. Marine. Marine meze neza. Icyo bien positionné. Jane de. Kandi kwa tuvuga ngo na kipi ijya mata 30 ngo imanuka mu Rwanda bazonge. Police. Yaragayitse rwose Tencent kimwe kimwe na Rwamagana City. Sunrise itsinda itsindwa na Rayon Sport igitego kimwe kusa ahari yateretse igikombe. Kiyovu Sport itsinda Rutsiro ibitego yakaba yaratsinze Sunrise yabitsinze Rutsiro bitatu kimwe. Rutsiro bahita banayisezeraho. Mugihe kandi ikipe ya Gorilla yatsindwa na APR twabigarutseho. Uwari ukamenya ko ku rutonde APR ni ya mbere rwose. Ni difference y'ibitego rwose ni ya APR igikombe ibitego umunani. Hanyuma APR batwara igikombe. Ariko wenda abakinnyi bayo hari uburyo badusobanurira sezo yagenze cyangwa se nicyo batekereza kuba uyu munsi bakina n'abanyarwanda full bagatsina amakipe bagatwara igikombe amakipe afite abanyamahanga none muri sezo abanyamahanga bongerewe. Reka dukurikire interview ya Manishimwe Djabel aravamo hate akurikirana na Ishimwe Pierre bagaruka ku bushobozi ababona mu bakinnyi ba APR ndetse nicyo batekereza kuba APR yazana abanyamahanga. Ko shimwe pira kugira ati bongo nta nubwo bakeneye ati siko tubatsinda buri munsi ko nibyo barabaza nabiki ako nge ndabyumva baramubwira ati se ku rwego mpuzamahanga aravuga ati ngiye simbizi ngiye nshaka hano mese kipime nabo kiragari ngo rwego mpuzamahanga rukumva bazakinisha kintu bazakinisha abanyama nge nabonye kuri yanga yanga ifite akintu kibabanzo mu mbaho nya Tanzania bane ni bane ahubwo sho bari bana bari bana dohoye harabanje ba defense bari bana defense bane harabanje ba defense bane numu mediatero barahinduye cyane kuba ko ubundi bapanze neza yira kipi panze neza abarimo abanya Tanzania babiri bo muri acts bonye akora mu kigo cya gatandatu ni muzima waho turutse muri azam ndi mudathiri yahaye cyangwa showboy uriya ufite imisatsi imeze ukuntu ni mudathiri yahaye uriya pe na ahubwo mbere ibyo ngibi bajye aba batatu bajye aba batatu pe mudathiri yajemo kubera ko hari dawuco no hayo assiste uno eh yumutwe ura yajemo kubera ko hari dawuco atemere gukina ako yahaya na harimo azu mpira cyane none hari mu witwa Abubakar Sarum Showboy wambara wambaraga umunani muri Azamu na se buri yakinye yanga yavuye muri Azamu nyine urano mukinyi bya bona nyine ameze nkuko wafata nkandise ako rwone nkuko turi kubona bamuzamira muri Kivu badakira none ubu muri yanga ni hatari reka tuvuge Djabel cyavuga ndetse na Ishimwe Pierre birafatanye none twumva ubutumwa bwabo tugaruke mu kanya twumva ndetse nonyina mumvise no uwamanutse we aravuga iki reka Yves abanza dukabukire Djabel ndetse na Ishimwe Pierre icyo bavuga bavuze ku munsi w'ejo nyuma gutwara igikombe cya shampiyona turishimye cyane ni igikombe kitari cyoroshye nk'uko wari ubivuze tugitwaye kuri jurune ya nyuma nk'uko ubushize byagenze ariko by'umwihariko iki gikombe cyadutwaye imbaraga nyinshi ni ibintu bidushimishije ku bakinnyi ku bayobozi ku bakunzi b'ikipe ya APR ni ibintu bishimishije cyane byadusabye kuba dukomeye mu mutwe kuko byari ibintu bitoroshye kuba imbere yawe hari ekipe ebyiri nk'ikipe nka Rayon Sport ikipe nka Kiyovu kugira ngo uzikure inyuma ubashe kujya imbere yazo hasigaye match enye ni ibintu biba bitoroshye muri rusange dressing ya room yacu yarahindutse twemera gusenyera umugozi umwe tuganira ko ekipe dukinira ari ekipe twoburije gutwara ibikombe muri rusange nta na rimwe twigeze dukina twumva ko byarangiye kuko ekipe dukinira ubwayo idutegeka kumva ko tugomba kuba shampiyo nicyo ngicyo cyadufashije nta kintu na kimwe cyabuze mu by'umupira ntabwo wagenze neza ariko mu buzima busanzwe urabona ko nishimye n'umwaka utarambereye mubi ariko mu byerekeye gukina sinigeze mbona umwanya uhagije wo gukina nk'uko ubivuze nagiye mura n'ibizazane byinshi murabizi nagiranye ibibazo n'umutoza aza kugenda arahinduka haza abandi bashya famili mura n'ibibazo byinshi bigiye bitandukanye kuva muri iyo modu kugira ngo wongere ukine ntabwo biba ari ibintu byoroshye ni ibintu bigusaba igihe kugira ngo ugaruke muri mwe oya ntabwo nshobora kuba victime mbashije no kuhava nkajya ahandi haba ari aheza kurushaho yisumbuyeho kuba victime yuko nakinye ibyo byo ntabwo birimo muri gahunda ndi guteganya kandi ntekereza ko n'abayobozi ntabwo iyo gahunda bayifite niyo mpamvu mubona nubwo nakinye umwaka urangiye nyiri kapiteni wa ekipe so nta kibazo na kimwe nshobora guhura nacyo ku mpamvu z'uko nabonye umwanya wo gukina ibyo nkeka ko ari ibihuha simpamya ko urwo rutonde koko rwari ruhari kandi biragoye kwirukana umukinnyi uri shampiyo sinzi undi wazana icyo yabaje gukora kirenze kuba shampiyo abo banyamahanga biyongereyemo byaba ari shuwa y'ubuyobozi ibyo byo ntabwo biri ku ruhande rwacu kuko si twe tubihitamo byaba ari shuwa yabo ariko banaje ntekereza ko nawe byahungabanya mu basanzwe muri ekipe
iyo uri champion uba waratanze ibyo ugomba gutanga muri rusange mu mupira habamo realite y'umupira nubwo APR itabashe kugera mu matsinda cyangwa ngi yarenga ibe yagera muri za kimwe cyakane nagaruko hari ikitakoze biterwa na tombo rugize niba utomboye ekipe nka Berkane ushobora kugenda igatwara igikombe byanga bikunda nago buragera ku rwego rwayo hari giye bikugora rero ukagira tombora mbi subashe kwitwara neza ariko muri rusange duhara turi focus niyihora ari intego yacu intego yacu ihora ari ukugerayo kandi dutekereza ko intego zacu tuzazigeraho nta na rimwe turacika intege ngo twumve ko byarangiye oya nago dutekereza gutsindwa na Rayon Sports ibikombe byombi turabishaka nago gutwara shampiyona biduhagije n'ikindi gikombe twibwira ko dufite ubushobozi bwo kugitwara tuzagihuye tugiye gutwara igikombe muri rusange abakinnyi twiteguye neza icyo twasaba ni ukuzaza abafana bacu ari benshi y'abafana bacu bari muri stade tubona bambaye umweru n'umukara stade bisa neza cyane bitera abakinnyi kuraje ni ibintu dukunda twe ku ruhande rw'abakinnyi twiteguye neza icyo dusaba n'abafana kuza kudushyigikira tugakora ibishoboka tukaraka ibikombe byombi bitwabitwara mu by'ukuri ntabwo ariko bidusabye guhuza gukundana no kumvikana icyo cya mbere mu by'ukuri umwaka ntabwo twatangiye neza mu bigaragarira burumwe ariko nanone ntabwo navuga ko kitugoye cyane ko na shampiyona yari iguye muri rusange tugomba kuba amakipe yose ishampiyona ndakeka niyo ya mbere bari bongeyemo abanyamahanga babaye bavuye kuri batatu bajya kuri batanu so rero navuga yuko nyine ni shampiyona yatugoye kuko hajemo abakinnyi bakomeye ni shampiyona nyine navuga yuko twaragerageje nyine turahuza turumvikana tumenya icyo tubura turakora nyine mubonye ko mu minsi ya nyuma tugaragaje imbaraga zirenze iza mbere pe twagerageje kwishyira nyine kumva amabwiriza nyine y'umutoza usigaye tugerageza nyine kumva yuko nyine wari uhararagiye ni umutoza wari umaranye imyaka itatu na APR ni umutoza nyine twari tumenyereye tuhita dukurikizaho ubundi nyine tutari tuzi mu mezi nk'atatu mezi atatu yonyine niwe twari tumaranye twumva ibyatubwiye dukurikiza nyine takitike ye nibyo byadufashije ndashimira buri muntu wese wangiriye inama nziza numvishe nyine ibyiza kurusha kumva ibibi ni shampiyona natangiye nabi pe nta muntu utabibona nko mu minsi itanu itandatu ya mbere ya shampiyona kuko ndumva narakinnyemo iminsi itatu si bitanu baba barangaruye ariko nanjye nyine nabaye umugabo ndavuga ku kindi hano nyine kuri iriya ntebe ndavuga ntabwo ari byo ngomba gukora nyine kuko maze imyaka ibiri uyu wari uwa gatatu ngomba gukora nyine nkagaragaza ubugabo bwanjye ese ni iki bambonamo nyine icyo bari bari kumbonamo ntabwo aricyo nari ndi kwerekana ya ndashimira Imana ko yamfashe nyine nkagaruka vuba navuga yuko nyine ndi mu basoje neza turabatsinze navuze ko uyu mwaka aribwo babongeyemo njye numva badakenewe ndavuga ku ruhando mpuzamahanga muri za champions ntabwo mbizi nyine navuga yuko ibyo ari ibyifuzo ari ubushake bw'abayobozi ntabwo mbizi ku bwanjye na groupe yanjye ndayizera ku bwanjye n'abakinnyi banjye n'imbere n'abataka muri APR navuga yuko buri wese yagutsinda muri APR nyine navuga yuko nyine buri wese afite ubushobozi abafana ba APR baza ari benshi mukino uheruka navuga yuko twe tutatsinzwe n'umutoza arabikubwira ntabwo igitego kigeze kirenga umurongo ariko nyine banditswe atatu ubwo baradutsinze nyine ubu ngubu rero nibwo tugiye gukonfirima twerekane yuko finali ni ugutsinda akaba ari ndetse uyikina so reka rero nyuma yo kuva ku bagize gute ku bari guserebura batwara igikombe kabanza turimo badutumye twumva ubutumwa bwa intrakofit ngufu gini limitedi rwanda fomu kuko tugaruka mu kanya tugaruka ku ikipe ya Rutsiro n'icyo batangaje ndetse mwazizi iki Rutsiro reka twumve ubutumwa kuko tugaruka mu kanya
Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi abatangiye kubara amafaranga. Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara. Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage, Ingufu Gin, Castro Gin, Gin G&S, Club Whiskey, King Vodka, Medon, Arabian Gin, uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengera ikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown. Nutegura ibirori bitandukanye ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose. Duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0785 30 29 52. Ukubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereze kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba. Gura matera utavuye aho uri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa udusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose. Ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm. Rwanda Farm, le paradis du matela. Rwanda Farm, matera nyarwanda. Yes, ngaye ngo kuri nyuma yo gutumika twari turi kumwe na Ingufu Gin Limited urabizi ko bafite ibinyobwa birenga nibwo ruganda ziri inyobwa birenga bitatu donc benze bitatu bibiri tatu bagira inyobwa rero 10 ifite kandi zitandukanye. Nta handi hantu nzara uruganda ushobora gukora product donc zitandukanye akuzwa ari byo urumva zirenze byiri cyangwa zirenze eshatu. Icyo wese gaje gukora kidasindisha bagakora soft drink bagomba kuyikora ubundi noneho kwisonga ariko nundi ari kwisonga ibinyobwa icumi ari kwisonga bari umuntu wose ubahiye ufite kante zitandukanye ku buryo ufite medor ya 100 ml 200 400 500 550 sha ku buryo ufite G&S ya 200 ml 250 250 550 ku buryo waba uru ruganda ufite izo kante zose nubwo ngo niba ari icupa rinini rya medori bari ifite andi yaryo matoya ku muntu ugeze kuri mililitiro 200 hano hari n'izifite mililitiro ijana hano zifite mililitiro ijana twa turi duto cyane duto cyane ni yihera ni club kaze ngo club numva ari ifite mililitiro ijana numva ari club urumva rero ko ari uruganda ruba rubanza rukagira gutya ni on top kabisa ifite mililitiro ijana ni igira gacupa kabamo mililitiro ijana ndabona ku rutonde ifite hano ari ifite muri kante nyinshi niyo bita Red Warage igira desa desa 5 desa 50 na desa 50 hanyuma ifite mililitiro ijana irera kunzi ko ibayo sa mililitiro ndaza kureba neza kuko medor ifite 205 25 ndetse 750 club whisky ifite mililitiro ijana club ni yes club ni ifite mililitiro ijana ikagira niya 205 ndetse na 175 club ni ifite mililitiro ijana kabisa hakaza King Vodka muzigure kabisa mu gikurangura hano mu mujyi munsi isoko bazutikwa mu makeri uriya mu kogero bita keri naramubonye ejo twaririrwanye yiga mu gihugu cya Canada ku munsi w'ejo nagize amahirwe ku Mama Dangote afite twa keri neza cyane. Oya nta munyarwanda akazi utari mwiza abo mu gihugu ajya gusana ntuze ajya gusana Shadi Shadibu Shadi ya mushuti wawe Shadi yawe wese ndamwibuka Shadi akusugura mwibagiwe hari kuri depo ntabwo aba hari reka uyu babonye ushobora kugira barafukana none se mwese papa wese musi papa wese musaza ubwo ngo Shadi ya ni anti wa Kiri Shadi ni anti ni tante we ni nyirasenge cyamurusha ni fresheri zo muri Canada
mwana mwiza cyane uganira nyine muraganira ukabona ko ari umuntu yabaye hanze nako ubona ko ari umuntu ufite ifunga se nk'abandi nk'abandi bawe abanyafrika bura kenshi baripanga cyane banateza ibibazo si nka zancuti zawe zazindi twahuriye hari ya kicukiro tuvuye gukina tukazambutse apu hanyuma Wafite yitwa Royo Castro gini rero ifite militiro 225 ndetse na 205 ndetse na 275 hano kandi ufite GNDS ifite militiro hari icupa rya militiro 205 hakaba militiro 250 ndetse na 275 bafite yitwa New House nayo ni ngo nguko ifite carte 3 hari icupa rya 205 militiro hari militiro 250 ndetse na 275 bakagira hometown nayo igira izo quantity uyu munsi ushobora kuba wabandi uri nk'irwamagana ushaka kurangura yego cyangwa ushaka kuyigura ufite anniversaire ko zinanzoga ikintu nazikundiye ari amacupa maremare mu birori mu anniversaire mu mapati ibintu bitandukanye ari amacupa yahateretse rwose ubona ko yabwo niyo ukozaga cocktail kazi cocktail yayo ikaba ibindi bindi bari ibindi bindi kabisa nk'abantu bari rwamagana mujye kwa Mbonigaba ushaka kuyihagura kwa Tuyishimire kwa Donat kwa Claude ari rwamagana rwose ndetse no kwa Uwimana ndetse na Donata ziba zihari nk'abantu bari Kayonza ejo twari kwa Twahirwa kwa Angelique twaranyweye kwa Theodore turanywa kwa Christine ndetse kwa Bugingo cyo kimwe no kwa Claude ni kabaronde ejo twagiyeyo by the way nka ingufu gene limited wende ejo nzabereka amashusho atandukanye y'ahantu hari abadistributeri ahantu twagiye duca mu nzira zose zitandukanye hari abadistributeri ba ingufu gene mugende muri barono uburyo abaturage aho hantu bahishimiye cyane mu buryo butandukanye nagiye mbibona cyane ubwo rero reka mbabwire ko ushaka abari nka za Karubamba ibabaza ba Karugenge na ba Kaniziyusi mujye kwa musirikare kwa Bizimana rwa Gitima kwa Gadi na Gatabazi kandi ni Yesu uje wabone ko ni Karubamba si za Kayonza za ka Tsibose eh bora uruzi ko Nyagatare eh ntuko ngiye naho namubariraga wapi barwe imiyaga mujye kwa Jacques Claude ndetse na Maurice Irusizi iwabo wakagenza mujye kwa Kayitare uwitwa Daniel Peter Kirenga ndetse na Matayo barabara zifite hano mujye wa Kigali mujye inyabisindo hano munsi ya Ferugafa kwa Kimonyo hakiza ndetse na ndayambaje bakunda kwita Papa Nadia kabisa hose ziba azihari kabisa hanyuma rero ku bindi bisobanuro ushobora kuhamagara kuri za nimero wabonye kuri advatiri ikinye ushobora no kujya hano mu mujyi hari munsi y'isoko neza vuga uti nshaka kwa Makeri cyavuga uti ndashaka kujya kuri depot general depot y'ingufu gine limited ni mariya ako kanya habapakiye nta gushidikanya kandi bita ubibona ibintu kageneza neza cyane no kandi tumwe na Rwanda form abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda imyaka 40 yashize turyama neza cyane ubwo rero ndetse na form lo paradis di matera intra confits ikirungo ntandi ushobora kugisanga ikirungo nagereranwa ubundi muri super flash ubundi publicity yange ivuga ngo super flash bakuzaniye ikirungo cyitwa intracofit giturutse ku mugabane w'Uburayi ko za kontinenti zarahageze zimwe no kubwira zirahabaye hahandi noneho icyo kirungo ugiye inkoko nyuma y'ibyumweru bitandatu wowe ikaba ingana uku yagaye rwose ukavuga ati ahangaha ni original ubundi intracofit ikindi kintu rero ikirungo cya intracofit ugiha inkoko kwigira umuhondo wa igatera igira ifite umuhondo dede kuri shaka kuri kabukira Yves cyazo bamerewe neza cyane cyazo nuko ahita zana amatama manini ita Yves bisuma Yves se barazabyibura kandi iyo uko mbwira icyo abura arabura amagi inkoko zari ikirungo ariko Yves byibushye ahita saza vuba hanyuma mugendera mu kigure kabisa ni ugende neza cyane turi kumwe na Gorilla Games kandi Serije Gorilla Games tubafitiye gahunda nyinshi zigiye zitandukanye aho tubafitiye gahunda ya Bet Builder amafaranga 200 kuzamura ubwo urashyiraho ayo ushaka ku mafaranga 200 kuzamura uraza kuba uri muri gahunda ya Bet Builder ubwo ngo ari ubuze kuyisanga ni kuri w3 akadomo play Gorilla Games akadomo.com ku buryo uri buze gukora Bet Builder yawe urumva nyine ni bet y'uburyo ugomba kubaka urubakamo rero ku ipari imwe ku ipari yawe imwe ushobora kubikora ku mukino umwe ariko ugashyiraho amahitamo menshi agiye atandukanye ku mukino umwe koronereza uri buze kuva mu mukino ibitego bivuze kuva mu mukino ama over ama under kwinjizanya ama carte y'imihondo ama carte y'umutuku byose ukaza kubishyira ku ipari yawe imwe ndetse bikaza kuva mu mukino umwe iyo ngiyo ni Bet Builder ikindi tubafitiye weekend jackpot amafaranga 500 uyashyira kuri konti yawe ukajya kuri w3 akadomo play Gorilla Games akadomo.com ubundi ukajya handitse GG jackpot wasanga imikino 10 twaguhitiyemo iyo mikino 10 twaguhitiyemo rero ubigenza ute ukora prediction zayo uwo ukuri kubitekereza ugasesengura wati uyu mukino uzarangira gutya gutya na gutya hazaboneka mwibi wabikora byose ku mikino 10 byahora no ku mikino yarangiye ukarya miliyoni 10
cyane ikindi tugufite gahunda yasangiza gahunda yasangiza n'uburyo sharing undiringi ugahita ubona amafaranga yinyogera 500 nakabona andi ikindi tugufite gahunda ya nyemeza uburyo ushaka kubetingana mugenzi wawe ukabetingana mugenzi wawe kuri gahunda ya nyemeza uburyo uvuga ati wenda dotumunda tsinda bayan yego wavuga gutyo ugahita ugati ngize mu 20 ndagashyira mu 20 umwe muri mwe dotumunda yatsinda nkarya bayan yatsinda ukarya cyo kuvuga ngo turisubiza ngo numundi ngo wandishije ngo cyangwa umuntu agahita yiruka ngo ndakenye ngo ngize akabazo n'ibyo nago bihari muri gahunda ya nyemeza kana kanyine umwe kare ngo 8 rwego ubundi igaho nago yemera ari munsi myaka 8 sibyo ikindi kandi eh ari munsi myaka 10 navuze 8 ari munsi myaka 18 ikindi kandi gahunda no kubetinga mu rugero for fun ntanga ari kuvuga ngo ugiye ufata minerivale yawe y'umwa ari kuzaho umwana wawe ugiye kwibetinga ngo numva nawe ubwenge bwa burimo bwa bari buke cyane so ngaya mukoreka tujye mu kino wo gusiganwa ku magare cyangwa se cyo twita cycling ku munsi wejo hasozwaga icyitwa Akagera Race bishobora ryatangiye kuwa gatatu ngo abasiganwa bari bahagurutse mu karere ka Kayonza ubwo n'umunsi wayo wa mbere bajya mu karere ka Rwamagana hanyuma umunsi wayo wa kabiri wasojwe ku munsi wejo hashize ku cyumweru kabisa mu gicamunsi hariya mu karere ka Kayonza aho rero hanakozwe urutonde rusange ku rutonde rusange rero muri irisiganwa no kwitwa mu gicamo yize niwe uvuga ngo uteranyije ibihe byo kwa gatatu nje ku cyumweru kuri overall general classification mu gicamo yize niwe waje ku mwanya wa mbere bateranyije ibihe bya etape zombi hanyuma kandi mu buryo bugiye butandukanye serije ku munsi wejo kujya bimeze nuko nyine mu gicamo yize yaje yatwaye classement general kuri classement general kandi yaje kurikiwe na Maniza wa Eric uyu Maniza wa Eric niwe watwaye etape ya Nyagatare Kayonza ubwo turi mu bakuru hanyuma niyo nkuru Samuel aza ku mwanya wa gatatu ubwo ni ku tonde rusange hanyuma mu rugendo noneho ubwo mbanze kugira classement general mu bakuru none tujye muri undetail mu bagabo donc muri main elite cyangwa se mu bakina abahungu bari donc bugitsina gabo bari mu myaka yagiye hejuru gato bahagurutse Nyagatare bakatiriye rw'inkwavu bahinguka Kayonza bakoze minota 163 Imani Zawiri kaza ari uwa mbere akoresheje amasaha 4 minota 28 n'amasegonda 45 niyo nkuru Samuel amuzi inyuma bakuko banganyaga ibihe yamutsinye muri sprint ndetse na mu gicamo yize nawe baje banganya ibihe hanyuma kandi muri abo bakinnyi bafite imyaka guhera ku 19 kuzamura niyo twita mini and elite uyu niyo nkuru Samuel muri abo bakinnyi ni mu batarenga imyaka 23 niwe waje imbere yabo hanyuma tuziretse na wa kabiri Masengesho Venker aba wa gatatu muri women elite baciye nabo bagukenya Senyagatare bajya i Kayonza ibirometero 191 Zasenga Valentine ikintu kipe ya Canyon hari mu gihugu cy'Ubudage yaje ku mwanya wa mbere akukigwa na mwami kazi Jazira waje ku mwanya wa kabiri ndetse mu Kashema Josiana zo ku mwanya wa gatatu yakina Benediction hanyuma rero abana b'abakobwa cyangwa se abangavu bari munsi y'imyaka 19 bahagurutse Iryabega bajya mu karere ka Kayonza 1975 witwa rero Byukusenge Mariata ukipe ya Bugesera yaje mu mwanya wa mbere akoresha amasaha 2 iminota 12 n'amasegonda 27 hanyuma kandi uwitwa Umutoni Sandrine nawe bakirana muri ikipe aza amuzi iminota 2 n'amasegonda 28 mu gihe kandi Ingabire Domina yaje mu mwanya wa gatatu amusiga asigwa iminota 3 n'amasegonda 7 hanyuma kandi urugendo rwa rw'ingimbi zitarageza imyaka 19 Nyagatare Kayonza wagutse Nyagatare bagi Kayonza ariko badaciye irw'inkwavu uwitwa bakoze 1991 uwitwa Nizimana Fiacre wa Nyabihu Cycling Team yaje ku mwanya wa mbere Nshuti Raguma Kevin wa Sineri Mayi hari Nyamirambo aza ku mwanya wa kabiri mu gihe Ntirenganya Moses wa Les Amis Sportif yaje ku mwanya wa gatatu serije urumva ko rero byari ibirori hariya mu karere ka Kayonza aho irisiganwa ryasorejwe yes byari ibirori mu karere ka Kayonza ubwo niyo hatahiwe harakurikiyeho shampiyona izabera mu karere ka Rwamagana aho baba bashaka amanota azatuma bajya kuri kasoma ya UCI cyangwa se amanota azamura abakinnyi ndetse n'amakipe muri UCI zamara iminsi ingahe ni weekend gusa ni weekend gukina gatatu no ku cyumweru Rwamagana kuko baranze gukina icyo bita ITT individual time trial aho umuntu akina asiganwa n'ibihe hanyuma bagahita bakurikizaho ikitwa
team time trial cyangwa se abagacyaje n'igihe bakira team time trial cyabagakina Rodriguez ho musigana no mu buryo busanzwe yaba mu buryo bugiye butandukanye ariko kandi ukamenya ko aya masiganwa y'imbere mu gihugu aterwa inkunga na Ingufu Gin Limited. Hanyuma mu buryo ubundi kwa gatandatu cyangwa se kwa gatatu gwakinwa umunsi wa mbere mu kiciro cy'abakobwa bakiri bato cyangwa se women junior nubundi Bugesera niyo hariye yiramyanya itatu bandi na nasomye nundi no babaye ba mbere urumva hanyuma ukamenya ko uwitwa Tuyizere Etienne niyo wari watsinze mu bameni senior ubwo yinetse ba mugisha muze na ba hari ya Joseph yari abatsinze hanyuma ukamenya ko kandi muri kategori y'abakobwa bakuru nuni Nzayisenga Valentine ejo wa mbere Jazira ndetse ntabwo ari mu Rwanda hanyuma conference yitwa nde yitwa Nirere Xavierin nayo ni Valentine we akina yagiye muri Kenya niho ndumva ariho ari gukora imyitozo niba atari muri Espagne ubwo rero ibihe rero mugisha muhize yari afite kwa gatandatu byamufashije kuba yasanganye ibihe na ka radio ariko baza basize cyane Tuyizere Etienne bituma rero kubera ko ku rutonde rwo kwa gatandatu mugisha ari imbere ya ka radio noneho banganye ibihe ku munsi ukurikira kandi muhize noneho aza arusha ibihe byinshi Tuyizere Etienne bityo rero bimuha umwanya wo kuba yaba uwa mbere cyangwa se yaba kuri Kasoma General yaza ku mwanya uwa mbere kabisa hanyuma rero ku munsi w'ejo mu isozwa boss wa Ingufu Gin yarahabaye ari Kayonza vuga ati bimeze bite na madamu we ndetse na Kiri mukobwa wawe yarahabaye ubwo ugashyiraho urunera tukunda kwita Nicki Minaj niwe managing director w'uruganda yarahabaye Shadia nawe umuntu wamubaze kabisa Shadia we yari yasigaye mu cyo bita ku rugo ubwo rero ni ngushyira byifashe hari ahanganika zona mu gishamo yize nguyu hagati hanyuma hakaza Samuel wabaye wa gatatu umwana ku rutonde rusange mu gihe rero Maniza bayo iri ka radio twa etape y'ejo yaje ku mwanya wa kabiri kabisa muri etape ya kabiri ya Kagera Race ubwo rero nkuvuga ngo aya masiganwa yose uko ubuyabona ubushobozi mirongo icyenda ku ijana bwose bw'ibisabwa byose ahangaha Ingufu Gin baya kumenya mu bwatsi kabisa buri kimwe cyose rwose kugira ibintu bigende neza Ingufu Gin ko ari na Rwanda Cycling Cup uyu mwaka kuva nyine Ingufu Gin yaza bazamo niyo Rwanda Cycling Cup ubona ko ihenze cyane kurusha izindi zose zose zabaye ariko nibyo buri uko umwaka ugenda wiyongera ntabwo habura akantu kiyongera kuko Ingufu Gin yashyize amafaranga aha shyiramo caravan publicité ushobora kugira ngo tubwirwa ubwo rero ariko ikindi nanone nabonye ko muri mpera z'icyumweru abakinnyi bakiri bato hari ukuntu bari gushaka gusunika bashaka no gufata kuko tuje birabahira muri iri tukaba tuba dufitemo ba Jean Joseph tukaba dufitemo ba Habimana Jean Eric tukaba dufitemo ba Karadiyo aba ngabo ba Yves Patrick hazafashwa nayo basamye Samuel nawe ari muri jenerasi imwe na ba Nuhoza Eric urabona ko bari gusunika bashaka kuza kwegera cyane urabona bari gusunika begera cyane none ba Patrick bamaze igihe bakina urabona ko revo yabo ntabwo bari kure cyane yabo ahubwo bari gukompeta na uyu munsi kubera ko baravuga bati niba twarakinnye Tour du Rwanda na Samuel Mazuki Tour du Rwanda eshatu ajya muzi Eric zibaza kwa zimbwa nawe ni eshatu kandi n'abakinnyi bahagurukiye muri kabiri n'igice kimwe ntabwo ugezeho bamara igihe muri kabiri n'igice bibiri mu gihe nka Patrick we ntiwabara inshuro amaze gukina kabiri n'ibice bibiri yakinnye na kabiri n'igice kimwe sezo ebyiri abakinnyi bakiri bato bari kuza basanga aho bakompetaga nabo donc hari experience baba noneho bagahita bakubitaho n'iyo tara bafite ukabona nyine ni ibintu donc aba generation y'abakuze n'abato urabona harimo balance nyine ntabwo ari bya kuri ubwo tuyo uyu munsi Patrick we ashaka kwatsa experience bwa batwara n'amasikuru atandukanye ariko ubona ko uyu munsi kompetisiyo hagati y'abakinnyi kwawe bahari ihari hanyuma bajya ku ruhande rw'abakinnyi muri rusange amakipe ni Novotec ndetse na Benediction nubwo iyi Akagera Race Benediction yiganje Novotec ntabwo donc iyi Akagera Race ntabwo Novotec yakanganye cyane hanyuma rero ugashyiraho n'ikipe ya Rezami ifite umuterankunga ukomeye cyane wese ufata Niyonkuru Samuel
uratwaye ijuru magira ubavu bahita bamukuru kagereza mafite babagabo ba betere nabo nabonye nagore rahise bafata ye cyane urumva ko biri kugenda biza cyane nkubura tugize nk'amahirwe nkari ngufuge ni gafata indi ha ubwo byaba ari sawa se fashe n'iki kuri ngufuge ni igomere muri ntuza muri sponsorship nibyo byiza hanyuma reka umukino ndabona tuzavuga ko nje twumva ko uyu munsi ufite rezita nyinshi tuzagaruka twumva ibiganiro by'abakinnyi batubwire se icyo bavuze cyane cyane ubushyuhe bwari muri cyane cyane abakinnyi itoreza iza muri za rovan abakinnyi bana za musanze twakinnye kino bari nabo basamwe ni nyungu rwa bari muri camp ikipe cy'u gitero rwa tujye kamino bavuga ati ubushyuhe ni ubukinnyi cyatugoye ati umuntu uhangana ubushyuhe rwose muzaje muzamuvira kubera ko hari ashyushye cyane ariko tuvuga ngo aho tuzarigarukaho igare rimuvikana hanyuma kandi babwira ko muri basketball africa league arahiye atwaye igikombe cy'uyu mwaka itsinze ikipe ya sudani mirongo itanu n'umunani kuri mirongo itatu n'atanu stade mirongo itatu n'umunani wa gatatu itsinze ikipe ya petro atatu kuri mirongo itanu n'atanu ariyo diana ikipe ya mariye stade mariye itsinze mirongo itanu n'atanu kuri mirongo itanu n'atanu kuri umukino carlos morales wa petro iki gihe yatsinze amanota cumi n'atanu kuri mirongo icyenda muri caf confederation cup ikipe na mbere ko njya muri caf confederation cup muri uganda vipers yatwaye igikombe ariko ku munsi wa nyuma igikombe bari bagishyize ku mukino wahuzaga ikipe ya vila na yura ahantu kure cyane nk'uko wagenda nka mace ukajyana nka ku buryo bagihaye ku buryo bagishyize ku ndege hanyuma ikipe ya vipers nayo yavuga iti n'insinga ibitego ubwatsi kuko ni diferense y'ibitego batandukanye bakavuga bati tutatsinze ibitego byinshi byadukoraho baterekaho bitanu kwa burete kwa jinja tiripoyensi kese nayo yari ifite amahirwe yo kuba yatwara igikombe iterekamo bitanu kwa jinja kwa burete sitazi birangira rero ikipe ya vayipazi kuba yari yatsinze biha amahirwe yo gutwara igikombe ni uvuga ngo bo bakoze igikombe kimwe aravuga ati reka tujyane ahantu hamwe kwa vila kubera ko niyo ariyo itonde hanyuma kubera amacu ziri urangirire rimwe abakinnyi barajya baserebura igikombe tuvuye mu ndege tukijyana kwa KCCA cyangwa se kwa vayipazi ibyo byo bwihuse bo ntabwo biba birushya bateguye indege baravuga ati wewe vayipazi nutwara igikombe vayipazi kiraza mu ndege urumva bakavuga ati wewe vila nugitwara indege irakikuzanira ahangaha iyo bari kutwereka amafoto ya arahire natujyane kwa kuri kane zeru kwa vayipazi ubwo rero birangira abo ni abafana ba vayipazi urababona hariya kuri seti merizi kitende barakisubiza hanyuma kandi vayipazi yabaye shampiyo vayipazi yatsinze jira ibitego bitanu ku busa ikipe kese itsinda burayiti sitazi ibitego bitanu ku busa burake pawa itsinda egisipuresi bitatu kimwe vila ikubitwa na yuri igikombe iti kibura umukino wa nyuma ubwo vayipazi yasoje ku mwanya wa mbere na mirongo itanu na tatu iranganya na KCA ariko vila izigamye makumyabiri na nako vayipazi makumyabiri na birindwi mu gihe KCA izigamye makumyabiri na kimwe kabisa hanyuma muri CAF confederation cup ikipe ya yanga africans yatsinzwe n'ikipe ya USM Alger ibitego biri kuri kimwe ubwo rero bategerejwe umukino wo kwishyura uzaba kuri eshatu hariya iyarije muri Algeria bityo bagahita bamenyekana n'ikipe izatwara igikombe cya CAF confederation cup muri shampiyona y'abadage Germany Bundesliga yari amarira byanamarira kwa Borussia Dortmund kuko bananiwe gutsinda ikipe ya Mayanzi baranganya ikipe ya Bayern Munich ihita yitsindira koronye igikombe gihita gitaha tuzi niyo yukoze wa Dortmund hanyuma tuvangaho tujye n'ubundi Bayern Munich yagitwaye kuri diferense y'ibitego baranganya irindwi rimwe iziganye itanu n'ine mu gihe Dortmund iziganye itatu n'icyenda bita Borussia Dortmund Sadio Mane bambaye amakabutura ameze nk'ay'abami muri shampiyona y'ubufaransa French League A ikipe Paris Saint Germain yasabwaga iminota rimwe iraribona kwande yari yagiye gusura ikipe ya Strasbourg iranganya birangira ikipe ya Lens ikujeho hanyuma rero banganyije igitego kimwe kuri kimwe mu gihe ikipe ya Lens yari yatsinze ibitego bitatu ku busa ariko ntacyo byayitanze kubera ko yasabaga ko PSG yatakaza byibuze bakazahatanira ku mukino wa nyuma wa French League kugeza magingo rero hasigaye umukino umwe PSG ni champion na 85 izigamye 50 ndavuga ibitego Lens ni ya kabiri na 81 n'ibitego 37 Marseille 73 ibitego 28 bivuze ko rero umukino umwe usigaye niyo PSG yawutsindwa ntacyo byayitwara kubera ko Lens iyo utsinze yagira 8 mu gihe PSG yaba ifite 85
hanyuma kandi reka nkubwire ko muri Premier League muri champion y'Abongereza 6-0 aho ngaho rero muri Premier League bakiraga ikipe ya Luton Town yamaze kuba izamuka ano kandi bahembaga Erling Braut Haaland yego Luton Town na Burnley mu gihe Luton ikipe Haaland de Manchester City twa igikombe ariko Haaland akahemwa nk'umukinyi ukiri muto muri Premier League anahemwa nk'umukinyi w'umwaka mu gihe David De Gea we bise subwa mbere bewe muri Premier League yes David De Gea we yemwa nk'umunyezamu mwiza acyana cyangwa se best goalkeeper imikino ko yagiye irangira rero ku munsi wejo wose za championa ikipe ya Arsenal yatsinze Wolves 5 ku busa Aston Villa itsinda Brighton 2-1 Brentford kimwe kwa itsinda Man City Chelsea kimwe kimwe na Newcastle Crystal Palace kimwe kimwe na Nottingham Forest Everton itsinda kimwe Bournemouth Leeds itsinda na Spurs 2-1 Leicester itsinda 2-1 na West Ham Leicester yaramanutse by the way ikipe Man United yatsinda Gafura mitego 2-1 byo Southampton yamaze kumanuka iyo nganyaga na Liverpool itego 4-2 ukamenya ko muri Premier League habonetse ibitego 1,082 bise bitego byinshi cyane ubwo rero ni Premier League navuga ko abarutayizamu bakoze akazi bazamutse ni Leeds Leicester ndetse na Southampton so hanyuma reka tujye muri NBA NBA Serge ikipe ya Boston muri kerera ku musoje baraza kwambikana rero bari mu mukino wa kane bikorera ku mukino wa kane wa gatandatu ikipe ya Boston yatsindaga ikipe ya Miami 108-103 utsinda iri muri kerera ari tajya final white niwe baba we za maje ko zazirenze ubwo rero reka isogonda rya nyuma rya nyuma bundi agemo amasogonda yarangiye bora yamaze kugenda igiye kumanuka muri panique icyo gihe bagomba kuyemera barayemera kabisa babarusha inota rimwe kandi rwose wabonaga ko Miami Heat uretse ikosa rimwe ryakoze rya Seriba latero babaha uno yitwa ndo umukinnyi wabo yitwa Ndera itatu ni Jason Tatum yateye atatu ntiyagezayo Betoriki. Waite Taifat. Rimwe amasogonda arangiye. So, reka twebwe dusoze Serge wakoze cyane. Yego nakoze cyane. Kimina na Ivor Kongo w'ijuma. Reka dusige mu butumwa bwa Star Times no Bilis ndetse na Matera ya Dodoma. Star Times bafite amashene menshi akoreka imigira itandukanye. Irimo shampiyona y'Abadage, shampiyona zitandukanye irimo na n'imigira. Ni NBA ziba ziriho muraza kurera match ya Boston Celtics ndetse na Miami Heat. Hano kandi mbwira ko muri no Bilis bafite ibinyobwa byiza cyane ndetse birimo na Sentinel bakorera hariya rero inyamata ibugesera mu Karumuna. Hanyuma kandi Matera Dodoma rero ni matera nziza ushobora kuryamaho bamaze imyaka 25 bakora nabo reka tumwe ubutumwa bwabo twe tuzasubira ku munsi w'ejo Star Times no Bilis ndetse na Matera ya Dodoma